Twaberetse videwo zitandukanye ku ma plante adasokozwa, ubu noneho tugiye kubereka izindi, igice cya gatatu cyazo. Dufite iyi ngiyi yitwa Highlight, ni plante idasokozwa, muri kuyibona. Dore uburyo butandukanye isukwamo, ngubu. Iyi ntabwo ari umukara, ahubwo ni agashokora ahagana hejuru, ni color 133 nk'uko mubireba. Dufite iyindi yitwa Selfie, sinzi niba twaba twarayiberetse mu gice cya kabiri twakoze cyabanje. Ngiyi uko imeze, iyi ni umukara. Ushobora kuyisuka muri ubu buryo bubiri: uburyo bw'aha bwa mbere wayitamuye ugenda uyishwanyaguza, cyangwa se ukaba wayisukiraho nk'uku nguku muyibona hano hepfo. Izi ni plante ushobora gusuka ntuzisokoze. Tugeze ku yindi yitwa Sunshade, ngiyi muri kuyibona, Sunshade. Iyi ni color 133 nayo. Dore uburyo butandukanye rero ishobora gusukwamo ngaha inyuma, murayibona ku gifubiko. Ushobora kuyisuka gutya cyangwa se ukaba wayisuka igice ahagana inyuma wahasutse pinceau ikajya ahagana hejuru. Tugeze ku bundi bwoko bwa plante yitwa Soft Dread. Iyi Soft Dread ifite aho itandukaniye n'izi zindi, nayo ntisokozwa, ariko ziriya maze kubereka ushobora kuzisukisha urushinge bisanzwe, mu gihe iyi ngiyi yo iyo ugiye kuyisuka ukoresha crochet. Ubu ni uburyo butandukanye ushobora kuyisukamo: ushobora kuyisuka ikaba ndende, cyangwa se ukaba wayisuka ukakagira akagufiya wagiye uyikata, byose birashoboka. Kuyibona rero, iyi ni umukara, color number 1, ni ndende cyane. Nagira ngo mbibutse ko kuri Soft Dread iyi ni ndende, hari n'ingufiya, iyi ni umukara gusa, hari n'iba irimo akabara ka rouge bordeaux. Iyi ni ndende rero, indi aba ari ngufiya ugereranyije n'iyi ngiyi. Tugeze ku yindi yitwa Alaska Wave. Ino plante ya Alaska nayo ni plante idasokozwa, ariko ni ndende, murabibona ko ari ndende cyane. Ni plante nziza cyane, nziza cyane. Iyi rero nayo ni umukara, color number 1, ni umukara. Dore uburyo butandukanye ushobora kuyisokozamo: isutse gutya, ariko kenshi iba imanuye, ntago ushobora kuyifungira ahagana inyuma cyangwa se ukaba wayireka igatendera. Ngiyi rero nayo, ubwo muzatubwira ko mwagiye muzibona, mushobora gusaba bakazibasuka cyangwa se mukaba mwazirangira abantu bashaka kuzisuka. Ngaho rero, bye bye, nitwongera kubona izindi plante twabafasha mukamenya amazina yazo, mukamenya n'izo muhitamo gusuka. Bye.